Yes, reka nizere ko gahunda zimeze fresh. Nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima Imana. Ndi Albert Niyonsaba kuri screen zanyu turi kumwe n'umukobwa tugiye kuganira. Icyanteye kuganira nawe yahoze kera yigenza nkuko naje kumureba nigenza ariko bizakurangira nyuma agendeye mu igare cyangwa se nk'icyo tumenyere nk'isimburangingo. Hari uko byagenze kugira igenderemo nacyo cyanteye kugira ngo nganire nawe turaza kumuha ikaze. Atubwire inzira y'urugendo rwe uko byagenze kugira ngo abe agendera mu igare cyangwa se mu nsimburangingo. Tuguhaye ikaze kuri kamera zacu. Ndwamusabye Imana France. Ni umwe mu bantu babana n'ikibazo cy'ubumuga. Yego. Nafashwe mfite imyaka 6. Ntangira ngenda gake ariko ngenda nabi ukuntu. Ugenda nabi ukuntu. Fara, ni ukuvuga ngo wavutse uri muzima nk'abandi nta kibazo. Navutse ndi muzima ngenda nk'abandi bantu nta kibazo. Mvuka mu bana bangahe? Mu bana 8. Abana 8. Uri umwana wa kangahe mu rugo? Uri umwana wa 7. Uri umwana wa 7. Hano twagusanze ni mu rugo? Anga ntago ari mu rugo. Ntago ari mu rugo. Baraza kumenya amakuru yawe kubera ko nari mbikubajije. Namenye ko mu rugo wamaze guhura n'ibyo bibazo urirukanwa, nibyo? Niko byagenze. Mu rugo barakwirukana? Mu rugo wacu baranyirukana. Akongera rero utangire urembe kugera ubwo ugendeye mu igare byatangiye bite? Kugira ngo bigere aho ngendera mu igare, nagendeye mu igare muri 2009. Na 2019 nibwo nahuye n'ubumuga bwo kwicara hasi burundu. Burundu ufatwa rero wafashwe utereka tujye mbere ugifatwa. Mbere nkifatwa nagendaga ncumbagira akaguru k'imoso. Nkagenda ncumbagira bigenda bikura. Bikura cyane. Noneho bigeza birimuka bijya mu kandi kaguru k'iburyo. Birongera birazamuka bifata amaboko 2-2. Bifata umugongo 2010. 2010 nibwo nacitse umugongo. 2019 nibwo watangiye kugendera mu igare. Nibwo natangiye kugendera mu igare nyine byabaye ngo ufatwa n'uburwayi. Ukimara gufatwa n'uburwayi wagerageje kubibwira ababyeyi bawe bakujyana kwa muganga, ntabwo wababwiraga ko watatswe n'uburwayi? Barabibonaga kuko byaje bigaragara, naranabibabwiraga bakabyumva, ariko kumvuza nyine barabyihorera ntibabona ubushobozi. Naho babone ubushobozi banga kumvuza ndabyihorera ndavuga reka ntuze 2006-2005. Nibwo nabonye kwivuza mu nkuru nziza. Nivuza mu nkuru nziza mbwa ko ari ubumuga busanzwe buzakira, ariko naragendaga ngendesha amaguru, ariko mfite ubumuga bugaragara abantu bose ku buryo buri wese abibonaga. Noneho rero birangije ndakura nyine nkurana nabyo 2010. 2007 baransezerera. Bamaze kunsezera ariko navurwaga ku buntu kuko ababyeyi nta cyagendaga, ntabwo bamfashaga. Noneho 2007 abaterankunga bamfashaga barahagarara. Bahagaze baransezera barambwira ati taha ujya ukorera iwanyu mu murenge. Ngeze mu murenge naho biranga, abaterankunga bahagaze, abasosiyali badukurikiranaga barahagarara. Nibwo nabonye kwicara burundu mbura ubushobozi namba kugeza n'umunsi nagone nongera kwivuza. Umukuru wagiye wakira rero ugakeka ko uburwayi bwawe bwavuye kuki? Umukuru nagiye nakira njyewe bambwiraga yuko ari imvasa, bakambwira ko ari imvasa, mbese bakambwira ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ariko nje kureba nsanga atari imvasa. Nkajya numva njye ari nk'imitsi igenda yikuba n'amagufwa. Ukabihuriza ute kuba mu rugo barakwirukanye? Turaza kuhagera ko hari abavuga ko watanzwemo igitambo. Aho byaba bifite aho bihuriye n'ukuri? Oya, ntabwo ari ukuri. By'igitambo byo ntabwo ari ukuri. Njye numva ari ubumuga bwaje busanzwe nk'uko n'abandi bose bamugara. Ariko warabyumvise? Narabyumvishije, abantu babivuga kenshi cyane. Bakavuga ko watanzwemo igitambo. Bavuga ko natanzwemo igitambo. Ariko nkurikije n'amakuru nagiye mfata nsenga, ntabwo ariko bimeze. Ariko utarasenga nawe niko wabifataga? Njye ntarasenga niko nabifataga. Ahubwo nkanarakara cyane, nkarakazwa n'icyo kibazo.
kuko nabaga mbona ntameze nk'abandi bana bikangora cyane kubyakira. Uti bavuga ko watanzwemo igitambo ukavuga ati ntago yaba ari byo hanyuma maze kubona mu rugo bakwirukanye ntago wabihuje byo nyine nahise mbifata nyine nshaka kubihuza ndabihuza mbona ko mbihuje ariko bigezeho mbyikuramo ndavuga ngo reka mbyakire kuko n'ubundi niko bigomba kugenda mu buzima. Niko bigomba kugenda mu buzima hanyuma rero urarwaye kugera ubw'abaganga kugera ubw'abaganga bakubwiye kugomba kuba uri mu rugo ariko uhageze wabanye n'ababyeyi igihe kingana iki nyuma yo kuva kwa muganga? Nabanye nabo imyaka igeze nko muri 5. Itanu. Nuko bigezeho barakwirukana. Bigezeho baranyanga burundu kuko wabonaga ntacyo mazi mbese wabonaga ko ntacyo nakwimarira. Mu kukanga rero bakwirukanye mu buhe buryo wavuye mu rugo ute? Njye navuye mu rugo nyine mu rugo bahora banyuka igitutu mbona bikomeye nkabona nta mahoro nta byiringiro birangora cyane kugira ngo ntacyo ubuze. Noneho rero ngize amahirwe mbona umukira neza aranyakira anyakiriye ndaza nyine turabana ariko mu buryo n'ubundi bwo gusenga tunasenga turibanira nyine tubana gutyo. Mese mu kukwirukana cyangwa kugutoteza ababyeyi cyangwa n'abo bavandimwe bawe bakubwiraga ko bakuzize iki muri make? Njye nashakaga ikintu banziza nkakibura ariko bagashaka ibintu byo kunaniza kugira ngo nkunde nsohoke mu rugo. Babone nyine n'abavira mu rugo kuko babonaga ko nta kintu ushobora kubafasha, nta kintu ushobora kubamarira. Bakantoteza cyane banuka, bakambwira ibintu byinshi byo kunkomeretsa kugira ngo nzakunde babone nahaguruka nkagenda. Ngize amahirwe rero mbona umuntu unyakira. Mbona umuntu unyakira. Wagenda iryo joro icyo uwo munsi ugenda se nibo bagusohoye cyangwa nuko wabonye ibyo bagukorera birenze ufata umwanzuro wo kugenda? Ubundi bo bari barangije kunsohora ngira amahirwe rero uwo muntu aramfasha. Bagusohoye bakubwira kugana he? Njye nababajije ahantu njya barambwira bati iyo uzajya hose ntago bitureba. Wowe yumvaga ko nta kintu bimutwaye nta n'ikintu bimurebaho. Ndangije rero nifashisha umuntu ndamuhamagara mubwira yuko mfite ikibazo mu rugo byanze nabuze ahantu ho kuba. Arambwira ati ngwino uba ubana n'abandi bana ubwo Imana izakora ikigomba gukora. Papa na mama wawe bakubyara nibo bagusohoye mu nzu yabo? Mama wenyine niwe nabanaga nawe na murumuna wanjye. Papa nawe ugihari? Papa nawe uhari. Yitabye Imana? Yitabye Imana. Nyoko wakubyaye agusohora mu nzu? Ansohora mu nzu. Abandi bavandimwe se bakavuga ngo iki? Abandi bavandimwe ni abandi bavandimwe benshi mfite. Mfite abavandimwe babiri, batatu nibongera. Abandi babiri rero bari mu ngo zabo. Noneho umwe niwe twari turi kumwe mu rugo. Nawe ukabona ntakigenda. Bahamagaye mbabwiye barambwira ngo ibyo ntabwo bitureba, ibitureba ni iby'abana bacu. Niko bambwiye. Bituma rero mbabara cyane. Mfata umwanzuro wo gukomeza urugendo. Ihangane. Mu guhura n'umuntu rero ukwakira akemera kukubana cyangwa se akemera kubana nawe hari imyanzuro wajya gufata ku buzima bwawe ukaba wakiyambura ubuzima? Ntabwo nigeze niha ibyiringiro cyo kubona ko nabaho ariko undi yagusenga nibwo naje kubona ibyiringiro. Harya wambwiye ngo witwa? Nitwa Musabyimana Florent. Florent, wari ugeze gutekereza kwiyahura? Ntabwo ari rimwe si na kabiri, ni kenshi cyane. Ngenda n'amaguru numvaga nagenda nkiyahura bitewe n'ubuzima nari ndimo. Ntabwo bwari bwiza. Numvaga wakiyahura. Hari inshuro imwe wabigerageje? Ntabwo, ni nka gatatu nabikoze. Icyo gihe byagenze bite? Ariko ntabwo nigeze. Wabikoze njye numvaga nagenda nkajya mu ruzi nkagenda najya ku ruzi nari kubona amazi ameze sinyagemo
ugahita nkata nkata nuko byagenze ugahita ugata ugata turayihangane ihangane hanyuma umaze kuva mu rugo rero deja tutari twahava abantu bavugaga ko wenda bagutanzemo igitambo hari ubwo uwanyu bari bafite hari ibimenyetso babiboneraga bayivugaga gutyo gusa hari amafaranga bari bamaze kubona ko twumva ko umuntu watanzwemo igitambo wenda yawo bakira reka reka nta kintu bari bafite nta bimenyetso byari bihari babivugaga gutyo nyine kuko iyo umuntu afite ikibazo ngiki abantu bamuha akato noneho wa akato nawe ukarushaho kwiheba niyo mpamvu uraza rero umuntu arakwakira ubuzima ubanyemo ni we mwafatanya kubona ibibatunga ubuzima ubaho ni ukureba Florent ni ukuvuga ngo nyine niwe ugenda agapfa agasakaza tugaha ariko nyine nabwo ntabwo byoroshye nuko uza nyine rimwe na rimwe akancu ntabwo uzakambwira nabi mbese ukabona akamfata nk'umuntu nyine utarambyaye birumvikana birumvikana ntabwo byabura danje amagambo yabaye makeya ibibazo ibibazo byo ntabwo byabura bigomba kuza kuva wava mu rugo kugeza ugeze ahangaha ngo usanze mamahano bamaze imyaka ingahe njye ntabwo mamaze imyaka myinshi ndumva mpamaze amezi ageze muri atandatu reba amaze amezi atandatu iwanyu atandatu mu rugo iwanyu nta muntu uzahuriye barahazi kuba bahazi ariko ntabwo bari baza kundeba reba arahazi noneho umuntu wagufashe bari basanzwe baziranye nawe ntabwo baza kukureba ariko nta n'umwe wari waza kundeba n'umusore nuko byagenze ndanje ora yangane ubuzima niko bumera nyine bibaho tuba mu buzima butandukanye twese ntitwaba mu buzima bumwe nukwakira ubuzima ubayemo kandi wambwiye ngo urasenga imana izagutabara izabigenza neza izabigenza neza hanyuma mu buzima ni iki kintu gikunda kukugora cyane kikakugora ariko kujya kukibona yamubereho ni ikintu kigunda kukugora cyane kuboneka ikintu kingora cyane kukibona ni ukubona pampa urabona ko meze kubona pampa birangoye kujya kwivuza biragoye cyane sinabasha kubasha kubona uko nivuza ni ukuvuga ngo usibye kubona nk'abantu basenga bakampa nk'ayo 500 nkabona isabune ariko ubundi byose birahuhije nta kintu na kimwe cyoroshye muri byose ni ukuvuga niba mbyumva neza no kwiherera ubikora wicaye aho uri niyo mpamvu ukenera pampa niyo mpamvu zikenera iyo utazibonye bigenda bite iyo ntazibonye nyine ubwo nyine bisaba kugira ngo abe ahari ari buza kumfasha nimugoroba ahabonekeye iyo ubikeneye ataraboneka nyine bisaba kuba nabwira nk'umubyeyi ku ruhande w'umuturanyi akaba yamfasha atabonetse nyine ubwo ni ukubikorera aho uri nta kundi urumva ko rero ni ibintu bigoye kugira ngo ubone amasabune amavuta noneho uri n'ahandi biragoye kubona ibintu byose urumva biravunanye n'ibyo kurya nabyo urumva ni ibibazo biragoye nawe nta kazi afite ngo uvuge ngo afite akazi gafatika afite abana rero ntabwo byoroshye byoroshye ntabwo yagukemurira buri bintu byose birumvikana nta bushobozi yabibonera ntabwo afite ni danje no mu bavandimwe bawe muvukana bose nta n'ujya amenya amakuru yawe rwose nta n'umwe ushobora kumenya amakuru yanjye nta n'uwo ukeneye kumenya nta n'uwo ukeneye kuyamenya nyuzamo ukaba ndabahamagara tukavugana ariko ukumva nta gahunda bafite yo kuza kundeba tujya tuvugana ariko nkumva nta gahunda bafite abandi bavandimwe bawe bitabye imana abandi bavandimwe bawe bitabye imana barapfuye ahantu mama waba se aracumbitse cyangwa ni inzu yanyu ahantu ari we ntabwo acumbitse n'igihe ucumbitse mama wawe ahantu ari arakodesha cyangwa ni inzu ye abamo ni inzu ye ntabwo acumbitse n'igihe ucumbitse
kubona ubushobozi rero bwo kujya nzabona ahantu ho kubana ibyo bigoranye cyane navuga nk'icyama nkabona n'ubushobozi nkabona uko nivuza ageze nk'umugiraneza umfasha nkabona uko nivuza nkabona uko nabona ahantu ho kuba nagumye kumurushya byamfasha cyane byagufasha cyane yesu ngira ngo abadukurikiye murabyumva n'abavandimwe akeneye ko hari uwamufasha kubona ibiribwa uburyo ndetse naho kuba kuko ahaba nyine murabyumva ni umuntu umucumbikiye kandi nyine iwabo w'ahandi ni iwabo w'ahandi amahanga ngarahanda niko bajya babivuga birashoboka ko we umuntu ashobora kugufasha cyangwa kukugira neza ariko akagira igihe akarambirwa ntawe utarambirwa mu buzima ntawe abisekera uwo ugufite cyane ko n'umubyeyi wawe wakubyaye yararambiwe rero n'umuntu w'ahandi kurambirwa ntabwo twabimusekera ntawamuseka ahubwo yarakoze nyatari ubu se ujya uvanga ugatara ukajya ahandi hantu cyangwa ni ukwigumira hano paka ni ukwigumira mu rugo yanumvise ngo bagutanzemo igitambo kugira ngo kuko nibyo niko niyo makuru nari mfite buriya najya nzi ko ariko byaba bimeze ariko kubera yuko barabivuga ariko njye simboneye simboneye igihamya nkavuga ntese ubundi umuntu bamutangamo igitambo gute naje nzi rero kuramo ibyo bimenyetso ukambwira uko byagenze nzi ko ndaza kuva hano njyanye amakuru y'ukuntu umuntu bamutangamo igitambo njye ntabwo mbizi kuko numva nafashwe ndi umwana niyo baba baranabikoze ntabwo nabimenya ariko ndumva ibitambo ntabihari kuko ubundi ahantu kuva kera uko nagiye mbyumva abantu bagenda bakajya kugutangamo ibitambo byiza n'abantu bafite ibitereko bita bya nyabingi n'ibiki byose ibyo rero ntabyo nigeze mbona nta ruhimbi nigeze mbona iwacu niyo mpamvu nakubwira ngo ibitambo birahari kandi abandi numvaga bavuga ko ari ahantu baba barashyize nk'ibintu by'uruhimbi bakagira ibintu basasira nabyo nabonye nabyo ugeze ubona wakuze mu rugo ari abakirisitu rwose ntabwo bari abakirisito bari abantu bo hanze badasenga ariko ibintu by'abapfumu ntabwo nigeze mbona babijyamo ntabwo nigeze ngewe mbibona niyo mpamvu ntakubwira ngo rero harimo ibitambo naramubonye ajya mu bapfumu fura muri urwo rugendo rwose wanyuzemo ni uwuhe munsi utazigera uva mu mutwe wawe utazigera wibagirwa umunsi wabaye kurusha indi minsi yose umunsi nicaye hasi burundu umunsi wambabaje kuruta ibintu byose n'ubyibutse ndababaho kuko nubwo nagendaga nabi narigenzaga nkava mu nzu nkagera ahantu hose numva nifuza uyu wa nyakwijyana mu bwiherero urumva uyu munsi ndageragezwa kubera iki kubera ko ntashoboye kwihagurutsa ngo nijyane aho nshaka nakwijyana mu bwiherero biragoye urumva ko bibabaje cyane birababaje ibyo bintu bimbabaza mu buzima bimbabaza cyane kuruta ibindi minsi yose nabayeho kuruta indi minsi yose wabayeho uretse uwo munsi ni iki kindi kiba kikubabaza mu buzima tubamo n'ubundi bwa buri munsi mu buzima bwa buri munsi ikintu cya kimbabaza niyo munanuka akambwira nabi bituma nsubiza ubwenge inyuma nkabikurura avuga ese ubu ambwira nabi gutya areba ngewe naranze kuba muzima nk'abandi icyo kintu kirambabaza kuko kinkomeretse umutima kigatuma nibuka n'ibindi byose nanyuzamo bikomeye hari abajya babigerageza kukubwira nabi barabikora ubiherutse ni ryari ubiherutse ni muri iki cyumweru gishize kibanjiza noheli na banane yakubwiye ngo iki yaraje arantuka arambwira amagambo mabi arambwira ngo na nyoko yarakwanze ntabwo ari njyewe uzakomeza kukwishingira yakubwiye ngo na nyoko yarakwanze si uzakomeza kukwishingira wambwiye nabi gutyo n'imbabaza cyane rero ndavuga ni imana ifite inzira zayo izareba ukuntu yabigenza nanjye mbona aho guhagarara abona ubundi bufasha kuko byarambabaje kurusha ibindi byose furaha ugira telefone telefone ndayifite urayifite uzi nimero zayo nimero za ndazizi zivuge kugira ngo umuntu udukurikira nanjye ndaza kuzishyira hano
mudukurikiye yumva ari cyo yagufasha ubundi aze kukwandikira cyangwa natwe yatwandikira nta kibazo zivuge ni 07 8 08 16 71 71 Florence ibaruye kuri telefone ibaruye kuri nde ni jewe yee Sabdimana Florence Sabdimana Florence Flora ihangane bibaho ariko umbe mana kunda kushoko ko byagenda kose bizacinjira kandi ndabyizeye sibyo usoza hari ubutumwa waha badukurikiye ubutumwa naho abantu badukurikiye naje gukora nsenga ubutumwa nabaha uraboneka muri Zaburi ya 41 umurongo wa mbere turahera mu murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu ubwo butumwa nibwo njyewe nabaha buri muntu wese ushoboye gusoma akabisoma kuko nge ntabwo nabashije kwiga ntabwo nigeze niga kubera ikibazo cy'ubumuga 9 kane nari mfite ubumuga ni 9-5 ntangiye ishuri bita byanga ese ubumuga bwagufasha kera noneho bwamfashe muri 93 93 ubwo nafashwe nibwo wafashwe ariko natangiye ngenda nabi nibwo atangiye ugenda nabi ni ukuvuga ngo umaze imyaka irenga 28 ubayeho utyo ubayeho gutyo nk'uko byagenze ikindi kintu nabwira abantu badukurikiye bajya bagerageza kwihanganira abantu babana n'ubumuga kubera ko abantu babana n'ubumuga babaho nabi kandi bagira ibikomere byinshi iyo ubashije kubyihangana naho imana iguheraho umugisha yego ubwo ni ukuvuga ngo niba mbyumva ufite imyaka irenga 33 36 ndayigize 36 ushobora wajya utekereza kuba washaka icyo gitekerezo se njyanjya bitewe n'ubuzima ndimo yego nyine byashobotse byabaho ariko ntabwo nagira igitekerezo cyo gushaka kandi mbona naho mpagaze kuko hari igihe cyageze mbona ko umuntu wese ari nk'ababashije kuntoteza mu minsi ya mbere nkahita mbona nakura nkahita nkubonamo umwanzi wanjye imbere yanjye kandi atari na kobiri yego bivuze ngo nimba nshaka nakubwira ngo mwiriwe cyangwa mwaramutse no kwihorera agaceceka ku bantu bose bivuze ngo hari igihe se wegeze kubona umusore ushaka kuba yatse ntabwo nigeze icyo gihe ntabwo nakigeze kuko abantu bose bahoraga babona nigunze ntabwo nigeze ngira ibintu by'ibyishimo bahoraga babona nigunze none abenshi bakananinya kangendera kure ndumva nimba nta kindi kintu wadusangiza muri ubwo buhamya bwawe twakureka seka niba ari cyo wumva wibagiwe watubwira ndumva nta kindi numva nibagiwe nta kindi wibagiwe murakoze cyane imana iguhe umugisha kandi imana ikomeze ikurengere inakurwanirire yego yesi ngira ngo murakoze cyane mwabyumvise ikiganiro twagiranaga na Florence cyarangiye aduhaye nimeyoze uzabishobora ni ukuri ushobora kugira icyo akora nimeyoze 081 687 1 ibaruye kuri Musabyimana Florence wamwandikira kugira ngo mwe mwabasha kuvugana ugire ibyo wamufasha bishoboka mu buzima yatubwiye ko akenera pampa yatubwiye ko isabune ibyo kurya yatubwiye ibintu byinshi kandi ndabizi mufite ubushobozi ushobora kuvuga ngo ushaka guhindura umuntu ubuzima muri uno mwaka birashoboka ushobora guhera kuri Florence waba ukoreye umugisha cyane murakoze imana ibahe umugisha